Igitondo cy'amahoro n'umugisha kuri mwe mwese muhanze amaso BTS TV. Uyu ni umwanya w'amakuru mu Kinyarwanda mwateguriwe nanjye Eve Naivi ku bufatanye na BTS TV. Amakuru asubira ikirori cy'umunsi wo kwizihiza cyangwa se kwimika umukandida Perezida Paul Kagame mu karere ka Karongi. Dore uko byaje kuba bigenda, aho haje kuba hazamurwa drone hejuru ibasha gukurura amafoto neza no gufata amajwi, bisa nk'ibisiga bikaza kubasha kugerageza guhuba iyo drone. Byayiyenjejeho cyane, byari ibisiga byinshi bibasha kuba byayikubitira hubuka. Ushobora kwibaza ngo byayizizaga iki, cyane ko bishobora kuba bitekereza ko cyari igisiga gishyashya cyagaragaye, bikaza gutuma ibi bisiga biza guhubura amadrone yari arimo arakamera. Byari ibicika rero, abantu twese dusa twambaye imyeru.